everyone mwese muraho mumeze mute murakomeye umva nari mbakumbuye cyane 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 ngo twicare tuvuge sibyo none rero ndaje aka kanya kugira ngo umva ndigundiku justinga urumuri aka kanya ndaje kugira ngo mbereke ibintu nkoresha mu kwaha abantu barabisa byari benshi pe benshi cyane hari ibyo ntafite ariko ntago ari ibintu nkoresha kenshi kuko kubibona urumva byabinsaba gutegereza so ubusanzwe njyewe mu kwaho uko tubizi twese harimo abantu bakuru haba harimo utuntu tw'udusatsi cyangwa tubwoya kugira ngo mukuremo ikingiki ni ikintu nshaka kubabuza imashini not good urumva jirete imashini jirete igwembe ibintu nk'ibyo ntago njye byatumaga mu kwa kwanjye hirabura ariko narabiretse ubundi nkazajya nkoresha ama creme epilatoire mbizi ni amwe kwireba iyi ngiyi bayita Vichy oh my god ndayibereka nte ni gutya so niyi think ko muri kwireba ni iyi ngiyi rero ndaza kubashyirira ifoto ahangaha cyangwa hano niyo nkoresha nogosha mfata iyi creme nkayisigamo ngategereza iminota 5 n'10 ubundi narangiza nkadukuramo akantu nkukurishamo kaba karimo birazana dore naka kantu birazana ubundi yo nayo ubwayo iri mu kantu kamwe gacupa kameze gutya dore ni iyi ngiyi okay ndaza kubibafotorera bibongerereho so iyi ngiyi nkoresha nogosha nakanga kankoresha nogosha then nyuma yo kogosha noga n'isabune ku mubiri ndayifata ngafata na ga ga yanjye ni ya ga iri exfoliant mva ndaza kuyibereka kandi nyizane nyibereke ganza nkakoresha ni iyi ga ndayifata ngafata ya sabune neza iyi sabune noga nkagashyiraho ariko ntago mbikora nyogosha uyu munsi ndogosha singira ikintu kiramukwaha usibye iyi maze koga usibye ingiye iyi ni creme wildo koko mfata wildo koko ngasiga mukwaha iyo maze kogosha ariko banafashe isabune nkayogeshamo ariko ntashyizeho ga kubera ko ba wahogoshe aba ari très sensible ntago biba ari byiza guhita uhakuba n'ikintu so iyo hashize umunsi umwe cyangwa ibiri mpita mfata aka nkafata ino sabune ngashyiraho gakeya narangiza nkashyiraho utuzi dushyushye narangiza nkajya mu kwaha kwanjye nkafuruta neza buhoro ariko ukaba jento nk'uko woga mu maso ntiwibabaze warangiza ukawoga neza warangiza umaze kwiyuhagira amara kwiyuhagira njye mbikora amaze kwiyuhagira ndiyuhagira namara kwiyuhagira ngahataga agasabune ngashyira hano nkongera nkanituwaya neza mu kwaha hano hano namara kwanituwaya nkava muri dushe nkihanagura nk'ibisanzwe narangiza kwihanagura gusa iyo ntakoresheje iyi sabune niyo nkoresha kenshi cyane gashoboka ubundi kabiri mu cyumweru ngakoresha iyi maske cyangwa iyi ngiyi bitewe n'iyo noze iyo ndi koga ngakoresha maske nkoresha maske nyuma ya maske ngafata ka gasabune gacishamo kwa kundi nk'uko maze kubibabwira ibintu byanjye bikaba birabaye bikaba birarangiye namara koga numutsemo neza nihanaguye mbere yo kwambara imyenda mfata indimu guys iyi ni indimu mbisi mfata indimu narangiza ngakata akantu hejuru narangiza ngasira umutobe mu kwaha no mu kundi kwa aho nkoresheje hano mu kwaha ntago ariko nkoresha mu kundi kwaha nkoresha hano akandi mba nagakasemo gato kandi ngakate mbi nkabereke kugira ngo byorohe do uraza ugafata yandi ugakatamo akantu kangana gutya tuba uru ruhande ndusiga mu kwaha kumwe uru nka rusiga mu kundi kwaha narangiza kugusiga mu kwaha nkaba nkareka kumuka nyine amara kumuka nkambara reka mbabwire bikiza ku bantu bagira mu kwaha bahafite akawoderi katari keza bikiza impumuro mbi yo mu kwaha bikiza icyunzwe gifite odeli hari ukuntu umuntu agira icyunzwe gifite odeli mbi
ino ndimu ni wow. Hari ukuntu ugira icyundwe kikanduza imyenda, please uzajye uyikoresha buri munsi, every single day. Bifata igihe kinini kugira ngo bishe burundu, ariko kuyikoresheje uhita ubona change, uhita ubona kabisa change. We kubona bigize intambara ni ukubera ko ndi kwihuta, uhita ubona change. Rero nabashishikariza kubikora, niba byarankoreye nawe byagukorera, urumva. Ariko iyi ndimu iyo wogoshe, don't put it mkwaha, ujye ureka. Nimba wogosha hashyiremo iminsi 3-4 ubone gusubira gushyiramo indimu, kuko ushyizemo wahogoshe wakoresheje iyi produit cyangwa wahogoshe kubogosha wababara, kuko hari igihe umuntu aba yitemye ariko utuntu turi microscopic ukuntu bitagaragara nyine. Iyo rero ushyizemo indimu waribwa cyane, so ni ukuyikoresha hashize iminsi. Ni ibintu nkoresha mu kwaha, ni ibintu nkoresha mu kwaha. Ibindi bintu mbagira inama yo kureka, mbabujije kuwaruje guhana kogosha mu kwaha n'amamashini n'amamakasi n'inzembe na byose biriya bintu ntabwo ari byiza. Abantu bakora waxing bo rero baba bavuga ko waxing ari sawa cyane, ariko mw'abantu mwe jyewe mana mba mbabwiye ndi umuntu utinya, haba urushinge haba iki ndi umuntu utinya. Ubwo rero kumbwira ngo waxing noneho keretse ndi bwikorere iyo waxing, kuko ndabireba nkabitinya mbirebye gusa. Ubwo guys muzambwire muri comment abantu mwakoze waxing, how does it feel? Ibyo bintu bifilinga gute? Urababara, urariza, uba wumva bagukuyeho uruhu? I don't know, muzambwire ukuntu bimeze. So ndabakunda cyane, stay tuned. Please, please don't forget to subscribe, don't forget to share my videos with your friends, with your family. Nkuko bizamfasha nuyisharinga abashuti bawe, bizamfasha kuzamuka, bidufashe kugera kuri byinshi. Nimbona mubikunda nzajya nkomeza mbereke. So muri ubu buzima dufite byinshi byo kwiga. Ubu rero twize ukuntu ushobora kugera mu kwaha heza hadahagira odeli imwe cyangwa iyindi. Mu kwaha hatagira odeli n'imwe, odeli n'imwe. Ibintu naretse nanone deodora, deodora naraziretse kubera yuko numvaga zidahumura neza, cyangwa se niyo nahumura neza ugasanga utayiteye, ugasanga ntabwo uri free. Ariko kuva nakoresha ino ndimu yandemeye icyizere, kuko ngira mu kwaha hatagira aucune odeur, nta odeur ngira mu kwaha nimwe ibaho. So nawe rero uri ushaka guhumura mu kwaha kwawe hakaba umeze fresh, ari fresh cyane, ni ibi ngibi wakoresha. Ubundi rero ubuzima nidakomeza vuga komeza. Ntimwibagirwe gukora subscribe guys, ndabakunda cyane, reka mbareke turi kumwe.